mu izina rya Yezu. Ubutumwa bwihariye kubeguriye ubuzima bwabo Yezu Kristo mu nzira zinyuranye. Baba sacerdoti, abafurere, ababikira. Yezu yaguhisemo, Yezu aragukunda. Yagutoranyije mu bandi ntacya guca, ahubwo agira ngo aguhaze urukundo rwe. Amagambo ya Yezu Kristo usezeranya abamwiyegurira ibyiza bidashira ateye ubwuzu. Hahirwa utitesha ko ayo masezerano amwuzurizwaho. Nuko Petero araterura amubwira ati, dore twebwe twasize byose turagukurikira. Yezu arasubiza ati, ndababwira ukuri, ntawe uzaba yarasize urugo cyangwa abavandimwe be cyangwa abashiki be cyangwa nyina cyangwa se cyangwa abana cyangwa isambuye ari njye bigirira n'inkuru nziza ngo abure kwiturwa karijana muri iki gihe ari amazu, ari abavandimwe, ari n'abashiki be n'abanyina n'abana n'amasambu. Ariko nibitotezo bitabuze, kandi no mu gihe kizaza akaziturwa ubugingo bw'iteka. Nivanjira mari ku mutwe wa 10 murongo wa 28 kugera ku wa 30. Ibuka ko Yezu yagutoye. Ushobora wenda kuba uri mu bigeragezo. Hari umuntu ushaka gutandukanya na Yezu muri ibi bihe, akubwira ko uri umubikira w'igitangaza cyangwa se kuri umusore w'igitangaza wipfushije ubusa, ukaba uri mu bigeragezo bikomeye cyangwa se uri mu bigeragezo by'ubukene bw'umuryango cyangwa se uri mu bigeragezo by'abakugirira nabi, abo bagenzi bawe bababikira, abo bagenzi bawe babafurera, abo bagenzi bawe babapadiri, none umutima wawe ukaba urimo kunyeganyezwa n'umuyaga w'agahinda cyangwa se wishavu cyangwa w'uburakari cyangwa wo kwivumbura, uramenye, hagararira aho Yezu Kristo niwe rukundo rwawe. Abo bose nta n'umwe waguhamagaye, ni Yezu waguhamagaye. Abo bose nta n'umwe wagutoye, ni Yezu wagutoye. Reka Yezu aguhoze kandi azabikora. Yezu Kristo aravuga ati, ni munsanga mwese abarushye n'abaremerewe n'imitwaro njye nzabaruhura. Muri Matayo umutwe wa 11 umurongo wa 28 kugera ku wa 30. Ni mundeberaho kuko ngira mfite umutima utuza kandi woroshya, muzamererwa neza mu mitima yanyu. Reka rero Yezu akuruhure. Igihe cy'ibigeragezo ni igihe cyo gusenga kurushaho. Sanga Yezu mu Karisitiya, umushengerere by'ukuri. Iragize umubyeyi Bikira Mariya, uvuge rozari kandi umuture ubuzima bwawe, umubwire byose maze gusohora aho hantu. Uko aguca kuri iyo ngo itangiye kuguzirika kuri telefone, uvugana n'uwo musore cyangwa se n'uwo mugabo cyangwa se n'uwo mubikira w'abandi cyangwa se n'uwo mufurere cyangwa n'uwo mupadiri, ubutarangiza uvuga amateshwa. Hagarara, hatutaza utazuzurizwaho amagambo ababaje. Noneho amagambo ababaje ariko yukuri, kuko ari Yezu yavuga. Igihe yabwiraga abigishwa be muri Luka 17 ati, kubuza ibigusha abantu mu byaha ntibishoboka, ariko hagwa umuntu bituruka. Ikiruta kuri we nuko bamuhambira urusyo ku ijosi bakamuroha mu nyanja ataragira uwagusha. Munaba batoya, murabyitondere. Evangeli ya Mutagatifu Luka umutwe wa 17 umurongo wa 1 kugera ku wa 3.
hari abantu rero bagiye babira abandi bigusha ariko abantu bazabibazwa noneho rero iyo umuntu uwo muntu yaruheye imana bibagahoma munwa kandi no mu bihaye imana haranyerera kandi hari benshi bahaguye barapfa birababaje rero kugira ngo Yesu Kristo akwambike imyambaro ye akwambike intwaro ze kugira ngo umurwanirire hanyuma ufate za ntwaro rwihishwa utangire wica abana be ukora ucyaragowe kandi akeneye abantu bamuburira ariko akenshi ntabahura nabo teganira amatwi Yesu akubwire Yesu arababwira ati sinjye wabatoye uko muri 12 nyamara umwe muri mwe nyamara umwe muri mwe n'uwasekibi ndasubiramo Yesu arababwira ati sinjye wabatoye uko muri 12 nyamara umwe muri mwe n'uwasekibi muri Yohana umutwe wa 6 umurongo wa 70 muvandimwe mubikira muvandimwe mufurene muvandimwe mupadiri ese ntiwabo ari wowe Yesu abwira Yesu yatoye abapadiri benshi Yesu atora ababikira benshi Yesu atora abafurere benshi aho wowe ntiwabo uri se kibi muri abo bantu ukaba ari ukorera ubihishemo ukambara ivara cyangwa se cyangwa ikanzu ariko mu byukuri ibyo ari iby'inyuma gusa umutima wa shitani ikora igusha abantu ubwo rero bimwe mu bishuko by'abihaye imana bibasenya kandi bigasenya n'abandi bantu harimo nyine kubura urukundo rwa rundi rumira umutima wa muntu urukundo rwa Yesu rumutwara wese agatangira gukenera za nkundo agatangira gukenera twadutwenge agatangira gukenera ya maso y'abandi bantu maze mu minsi mikeya agatangira kiroha mu bituza by'abandi kandi ntashobore kuhahaguruka kuhava ataviri ya maraso ntashobore kuhivana ataviri ya maraso nyagasani Yesu Kristo rero abo bose arabareba kandi arabazi niyo mpamvu uyu munsi niyo wagize ubutwari bwo kumva aya magambo kuko hari benshi bayahunga kubera ubwoba bwo gukorwa ku gisebe barwaye kugira ngo gikire kuko nta gisebe kivurwa kitatonetswe ninde sujya kwa muganga afite igisebe akava yatumvise ububabare kandi muganga yitwa ko arimo amuvura hari abantu rero badashaka kumva ukuri bakaguhunga ariko igihe kizagera baba bategishoboye kuguhunga kuko kuri ni Yesu kandi ku munsi w'urubanza nta uzamuhungira igihe azaguhagarara imbere nkwifurije ko bitazakubaho maze akarangururijwe agira ati nkuko yabivuze nyine mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 7 atumbwira wese ngo nyagasane nyagasane isi kuzinjira mu ngoma y'ijuru ahubwo nuko ari byo data uri mu ijuru ashaka benshi bazambwira uwo munsi bati nyagasane nyagasane ese ntitwahanuye mu izina ryawe ese ntitwirukanye roho mbi mu izina ryawe ese ntitwakoze ibitangaza byinshi mu izina ryawe ubwo nsababwira nti sinigeze mbamenya ni mwigireyo mwankozi z'ibi bimwe muri Matayo 7 umurongo wa 21 kugera kwa 23 nimwumve imbere mwankozi z'ibi bimwe ayo magambo arakarishye kandi aragutegereje niba nyine urimo kwibeshya cyangwa kubeshywa
ngo ubuzima bwawe reka kubutereka mu gituza cya Yesu Kristo ukaburuha mu bagutereta cyangwa mu bagutesha umurongo cyangwa umutwe hubwo cyangwa se umutima cyangwa byose. Yesu ntabwo yaguhamagariye kurorongotana, yaguhamagariye kubaho muri we. Ukaba wavuga nka Pawulo intumwa uti sinjuriho ni Kristo niho muri njye, mu Bagalati umutwe wa kabiri umurongo wa 19 n'uwa 20. Mubikira, mufurere, mupadiri, menya ko wahamagawe kugira ngo ubere benshi intandaro yo gukiza roho zabo. Ese uri mubiki? Urimo urakora iki? Wafashije bangahe? Umaze iki muri kiriziya ya Yesu Kristo? Umuntu ntagomba gukangisha ngo twebwe tuba twaratowe, twebwe tuba turabihaye Imana, twebwe tuba turi abasaseridoti, twebwe tuba turi abafurere. Ariko se Yesu ari he mu mutima wawe? Ikitwa ubufurere, ikitwa ubupadiri, ikitwa ububikira usigaranye ni ikihe? Aho none ntiwaba usigaye mu myambaro gusa, mu mutima harapfuye kera, nta buzima wifitemo, ntabwo ushobora gutanga, ahubwo ubuvutsa n'abandi. Yesu rero hariya mu ivanjiri muri Yohani umutwe wa 6 amagambo avuga akwiye kuzirikanwa cyane. Sinjye watoye uko muri 12, nyamara umwe muri mwe n'uwa sekibi. Mu zindi ndimi mu Kinyarwanda barahinduye nyine ngo n'uwa sekibi, ariko mu zindi ndimi ho bakoresha sekibi ubwayo. Ni sekibi ni umuhamagazemo, ni ukora abantu bose bamusanga, nta n'umwe afasha guhura na Yesu usibye kubahuza n'uwo yiyeguriye ariwe sekibi na serupfu. Ntugomba ari gukangisha ngo reka umuntu yatowe, yaratowe. Ugomba gukomera ku butore bwawe kugera ku ndunduro. Ibyo binyoma rero wirwa wibeshya ngo njyewe ngo naratowe, kandi urimo gutoba ubutungane bwawe, ibyo birakureba. Ikindi rero tugomba kumenya nuko umuntu wihaye Imana murabo navuze aba ari ituro umuryango we utuye Yesu Kristo na Kiliziya, bityo ukazabera ukaba nk'umuyoboro inyigisho ya Yesu Kristo inyuramo isanga abo bantu, isanga se, isanga nyina, isanga abavandimwe be abo mu muryango we. Iyo umuntu no wihaye Imana yibeshye agakora ibyo se kibi yifuza, kibi kinyuranyo, ni ukuvuga aba intandaro yo kuvumwa kw'ababyeyi be n'abavandimwe be. Kandi ibyo ngibyo ni ukuri, ni ibintu bigaragara. Niba rero utanakunda Yesu Kristo, niba utanakunda na kiliziya ye, uzibuke nibura so na nyoko, wibuke abavandimwe bawe. Ibyo urimo ukorera mu bihaye Imana bibi, umenye ko bizagira ingaruka ku buzima bwabo. Huko rero nkuko mutagatifu mama Faustina yabibwiwe na Yesu, hari n'undi witwa Belen na ubigarukaho, abihaye Imana ni n'umuyoboro w'imigisha ku isi. Ariko se umugani wa Yesu Kristo avuga ati niba umunyu utagifite uburyohe wa ukimaze iki? Ati barabujugunyuga kandagirwa. Niba rero uwo muyoboro wabaye umuyoboro w'ubugome, umuyoboro w'ubusambanye, umuyoboro w'ubujura, umuyoboro w'izindi ngeso mbi zose, ntacyo ubukimaze. Njyewe navuze kenshi ko abantu bose nagiye nigisha bakiri batoya, ubungubu bamwe beguriye ubuzima bwabo nyagasani Yesu Kristo, ntacyo bimaze kuvuga ngo wowe ngo wihaye Imana kandi ukorera sekibi. Birutwa no kuvamo ukagenda.
no kuvamo kagenda kuko icyo gihe ubaye nka cyakirayi cyaboze umuntu akura mu mufuka akakijugunya ibindi bisigara ari bizima ariko sinkwifurije kumera gutyo koko rero ikiza kuri wowe nuko ubutore bwawe wabwishimira kandi ukabuhereza Yesu Kristo ukabaho ukurigije uko Yesu Kristo ashaka ibyo bizaguha amahoro kandi bi umuyoboro w'ibyishimo n'amahoro ku bandi bantu akenshi rero umuntu bimaze kumunanira yarinjiyemo akibera uko yishakiye akikorera ibyaha byose ashobora gukora mu gihe baba bataramuvumbura ngo wenda bamuvane mu bandi usanga nyine akanwa ke nako karahindutse ibyo akora kandi ibyo ngibyezu yarabitubwiye umuntu yamamaza ibimurimo umuntu ugasanga nyine amagambo ye yuzuye seza sekibinsa ibiganiro bye biteye ishozi uguhuragura ibigambo n'isi ifite isoni n'isi ifite isoni idatinyuka gupfa kuvuga Yesu rero yabivuze ukuri agira ati niba mufite igiti cyiza n'imbuto zacyo zizaba nziza nyamara nimugira igiti kibi n'imbuto zacyo zizaba mbi kuko igiti kirangwa n'imbuto zacyo mwanya ko mbizi impiri mwe mwashobora mute kuvuga amagambo meza kandi muri babi nubu ndakoze uyu mutima gasesekara ku munwa umunyamico myiza avana mu mutima w'ibyiza bibitsemo n'umunyamico mibi akavana mu mutima w'ibibi byagusabitse ndabibabwira ku munsi w'urubanza abantu bazabazwa ijambo ryose ritagiraho rishingiye bazaba baravuze kuko amagambo yawe ari yazatuma ubintungane cyangwa se agatuma ucibwa muri Mateo 12 umurongo wa 33 kugera kwa 37 nakunze kubwira abantu kenshi nti ukuri gushirira mu biganiro ntawe ntawupfa kuvuga ikintu kitavuye ku mutima we umuntu atangiye kukubwira amagambo y'amateshwa yerekeza mu busambanyi wivuga ngo arivugira ntuzigere wibeshya nawe nyine niba utangiye gufatwa ntuzahava birumvikana uzakomeza nyine ushake kumushotora kugira ngo akomeze avuga ndi kugeza igihe akwivuganiye cyangwa umwivuganiye ariko mwese muri za sekibinsa arizo zabuzuye ibyo rero biteye agahinda muri ayo magambo rero y'amateshwa usanga mu bihaye Imana nuko nyine umuntu usanga uwo byananiye atanemera ko hari abandi bashobora kubishobora gasa inyigisho ze nyene nizo niza umuntu aragwa akabyuka nicyo cyakuzanye mu bihaye Imana ese usaba kwinjiramo nuko wavuze aravuze ati maze rero ndaje ariko ndi umunyantege nke nzajya ngwa mbyuke kuko utabivuze icyo gihe ano mungu ni utangiye kubeshya yagasani Yesu ni ukuri afite imbaraga zo guha ubuzima abantu bose babishaka ntagomba kukubeshya undi akavuga ati reka turi abantu nicyo cyakuzanye mu bihaye Imana ni ukwamamaza ko muri abantu nibwo butumwa bwawe kuki utabivuze mbere ibyo aribyo byose rero nyagasani Yesu Kristo arakureba kandi icyo ukora cyose kivuga cyose kibi umenye ko nta na kimwe nkuko nyine hariya tumaze kubisoma muri Mateo 12:33 nta na kimwe kitazakubazwa kandi ushobora no kubibona nyine mu Bagalati hariya Pawulo intumwa avuga numutwe wa gatandatu umurongo wa 7 aho Pawulo intumwa mutagatifu avuga ati ntimuzibeshye Imana ntireregwa icyo umuntu azaba yarabibye nicyo azasarura ubibira umubiri
azawusaruraho urupfu, naho bibira roho azayisaruraho ubugingo bw'iteka. Wowe urimo na bibiri iki? Urabibira ndi? Urabibute? Mwayo magambo rero y'amateshwa harimo menshi. Abantu nyine bakagera aho bavuga bati erega ati wowe ntukaje hanze ti muri bariya badohoru ti twebwe nyine ti mwimbere mwimbere ariko umva iyo se kibi. Icyaha gihora ari icyaha, nta kuvuga ngo numubikira n'umupadire n'umubikira n'umufurere ngo nta kibazo, ahubwo birushaho kuba umwako. Ariko n'ubundi nawe aba ari umwako, byose ni imyako. Nyagasani Yezu Kristu rero abahamagara abahamagarira ubutungane, ni mu bintungane nk'uko so mu ijuru ari intungane. Ntawe yahamagariye gusambana muri kiliziya ye, ntawe yahamagariye kwangana cyangwa gutera umwiri kubiba amacakubiri. Hari aho Pawulo intumwa mutagatifu cyane cyane iyo bigeze ku cyaha cy'ubusambanyi birababaje kusanga hari n'abihaye Imana bageraho nyine muri ayo magambo y'amateshwa bakavuga bati si icyaha. Sanga umuntu aragira inama rwose umuntu ngo byose ngo bitwaye iki ngo ikibi nuko nagufata ku ngufu. Ese iyo ni se kibi iri muri kiliziya? Umunsi wumvise umuntu ukubwira atyo ujye uvuga uti uyu munsi nihuriye na se kibi nyirizina. Kandi benshi nyuma yo kumva ibyo bigambo nk'ibyo ntabwo bashoboye kwihangana, hari benshi bahasize ubuzima. Nyamara Nyagasani Yezu Kristu akoresheje Pawulo intumwa mutagatifu yaravuze ati mu ibaruwa ya mbere Abanyatesaloniki umutwe wa umutwe wa kane umurongo wa mbere kugera ku wa munani ati kindi kandi bavandimwe turabasaba tubinginga muri Nyagasani Yezu ngo mwifate ku buryo bushimisha Imana nk'uko twabibigishije niko musanzwe mubigenza, ariko noneho nimurusheho muzi kandi amategeko twabahaye muri Nyagasani Yezu ayariyo, dore icyo Imana ibashakaho nk'uko mwabintungane mukirinda ubusambanyi, ahubwo buri wese muri mwe amenyere kwifata agumane ubumanzi n'ubwiyubahe, yanga gutwarwa n'irari nk'abanyamahanga batazi Imana, kandi ntihakagire ucumura ko bava indimwe cyangwa ngo amurenganye muri ibyo, kuko Nyagasani azahana bagenza batyo nk'uko twabibabwiye tubihanangiriza. Koko rero Imana ntiyaduhamagariye kwandavura, ahubwo yaduhamagariye kuba intungane. Ni nayo mpamvu usuzugura aya mategeko atari umuntu abasuzuguye, ahubwo abasuzuguye Imana yabashyizemo Roho Mutagatifu wayo. Ibaruwa ya mbere Mutagatifu Pawulo intumwandikiye Abanyatesaloniki umutwe wa kane umurongo wa mbere kugera ku wa munani, wabyongeraho iki subwara? None rero umuntu akubeshye nawe nyine ujye hari uvuga ngo nta kibazo ngo nta kibazo, ubwo ubutekereza iki? Niba urujye wemera ukuri turimo turasambana, kugira ngo nyine ubeke ngo n'urukundo rwahe, urukundo se rwica roho rubaho? Nyagasani Yezu yaramenye amaraso ye kugira ngo akize roho z'abantu. Handi nanone Pawulo intumwa akatwibutsa mu Banyefezi umutwe wa gatanu ati nimwigane rero Imana, ubwo muri abana bayikunda mujye mukundana nk'uko Kristo yadukunze, maze ubwe akatwitangira abe igitambo n'ituro bimeze nk'umubavu humura neza bigashimisha Imana. Naho ibyerekeye ubusambanyi ubwandavuriye buva bukagera kimwe n'ubugugu, ibyo ntibikavugwe muri mwe, niko bikuye mu batagatifujwe. Kandi amagambo ateye isoni ayamanjwe n'amahomvu nabyo nuko, ahubwo muhore mushimira Imana. Koko rero mubimenye neza, nta musambanye cyangwa uwandavuye cyangwa umunyabugugu uhindura iby'isi kigirwa mana ke, abo bose nta uzagira umugabane mu ngoma ya Kristo n'Imana, kandi ntihazagira ubahendesha amagambo atagira aho ashingiye, kuko ari ibyo ngibyo bitera Imana kurakarira abayigomera. Ntimugafatanye n'abo bantu,
koko rero kera mwigeze kuba umwijima naho ubu ngubu mwagizwe urumuri muri nyagasani ni mugenze nk'abana b'urumuri imbuto kandi y'urumuri ni ikitwa ubugira neza cyose n'ubutungane n'ukuri ni mushishoze mumenye ibishimisha nyagasani mureke kugira uruhare ku bikorwa by'umwijima bitagira icyo bibyara ahubwo mu byamagane kuko ibyo bene nabo bakora rwihishwa yewe ndetse no kubivuga biteye isoni mu byamagane rero maze mubishyira ku mugaragaro kuko urumuri rugaragaza byose uko biteye nicyo gituma abaje bavuga ngo kanguka usinziriye haguruka uve mu bapfuye maze Kristo akumurikire ibaruwa Pauli ntumwe mutagatifu yandikiye Abanyefeso umutwe wa 5 murongo wa 1 kugera kwa 14 akongera Pauli ntumwe mutagatifu ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyakori ntumutwe wa 6 akagira ati bamwe muri mwe baravuga bati byose mbifitiye uburenganzira nyamara byose ntibimfitiye akamaro byose mbifitiye uburenganzira ariko nge sinzemera ko hagira ikintu na kimwe kinziga ibiribwa byagenewe inda inda nayigenerwa ibiribwa simbihakana nyamara byo mbi Imana izabisenya cyakora umubiri ntiwagenewe gutsambana n'uwa nyagasani nyagasani akaba ari uwugenga none rero Imana yazuye nyagasani izatuzura natwe kubwubasha bwayo nimuzi se ko imibiri yanyu ari ingingo za Kristo hanyuma rero nzafata ingingo za Kristo maze nzigira ingingo zihabara ntibikavugwe nimuzi se kusambanya nihabara ababaye umubiri umwe nayo niko byanditswe ngo bombi bazaba umubiri umwe naho ubibombira kuri nyagasani abagize umubiri umwe nawe ubusambanye nimubugendere kure icyaha cyose umuntu akoze usibye icyo ntikigera ku mubiri we ariko usambana bacumuriye umubiri we bwite kandi se ntimuzi ko umubiri wanyu ari ingoro ya Roho Mutagatifu batuyemo kandi uko mwakakumana maze mukaba nta bubasha mwifiteho mwacungujwe igiciro gihambaye nimusingirize rero Imana mu mubiri wanyu ibaruwa ya mbere Mutagatifu Pauli mwandikiye Abanyakorinto umutwe wa 6 murongo wa 12 kugera ku wa 20 wakongeraho iki ugivuga uti nge ndi umubikira w'umusambanyi ndi umufurere w'umusambanyi ndi umusaseredoti w'umusambanyi ariko reka kubeshya beshya ngo ibyo si ibyaha urumva nibura Yesu azahera aho ngaho avuga ati uyu muntu nibura yemeraga ko arimo kuncumura koko umuntu abure ubutungane w'ubwe n'inyigisho ze zihinduka umwijima gusa biteye agahinda nyagasani Yesu rero ahindura abantu baba ratakaye ariko ibyo ngibyo bigira inzira binyura wowe wihaye Imana ni uvuga ngo reka mbanze mikore nzahinduka uribeshye kandi bizakugwa nabi ubundi birazwi mu byerekeranye no gushishoza imihamagaro iyo umuntu yatangiye agasubira inyuma usibye kubwubasha bw'impuhwe za Yesu ubundi ibyo biba byarangiye kandi ayo ni amagambo Yesu ubwe yavuze uritonde rero ejo atakuzurizwaho urumva niyo mpamvu umuntu wese wahemukiye Yesu Kristo akarambarara kwa sebusambanyi cyangwa mu zindi ngeso mbi zatumye rwose ahemukira umuhamagaro we akawuhindanya uwo muntu yagombye guhora mu cyunamo ubuzima bwe bwose busigaye bwo kubaho akumva ko nta ninivi yaryamaga kubigunira ikaryama mwivu nyagasani Yesu nagucumuyeho ntabwo ugomba nyuma yo kugwa mu bintu nk'ibyo ntabwo ugomba gukora nkaho ntacyabaye nibishoboka kandi nuramo kukoze nkaho ntacyabaye uzongera ubigwemo kandi ibyawe bibe nka bya bindi nyine Yesu avuga ati iyo roho mbigiye mu muntu nakwivuye mu muntu iragenda ikajya ahantu hagasi ikazerera yagera aho ikavuga itari ko ndimo ndigorera iki nasubiye aho nari ndi ko ntacyo nari mbaye nuko noneho wa muntu akazaba umwaku
nyuma yaho iyo roho mbivuye mu muntu ibungera ahantu hagasi ishaka uburuhukiro maze kabubura nuko ikibwira iti nsubiye mu nzu yanjye navuyemo yahagera igasanga ikubuye iteguye nuko ikagenda ikaza na roho mbi zindi ndwi zitambukije ubugome zikaza zikahatura nuko imimerere ya nyuma y'uwo muntu ikarushaho kuba umwako uritonde rero niba waribeshye cyangwa ukabeshywa ariko se wabeshywe nandi koko aya niba nyine urahemukiye Yezu reka tuvugishe ukuri ukagira amahirwe ukabona rongera guhagurukije menya ko ufite ufite ingusho niba utarebye neza aho hantu se kibizongere hagukocore kandi umunsi wongeye kugwa ntuzabuge hagurutse uritonde rero ariko wowe uri mu bishuko utaragwa unamenye uramenye higira umuntu kubeshya komeza uhanga amaso Yezu Kristo mukurikire muri iki gihe rero ibishuko binyura mu nzira nyinshi ako ga telefone abantu baguhamagara igihe bashaka nibindi byaha byose bishobora gukorerwa kuri iyo telefone ibyo byose Yezu arabireba kandi arabizi ahirwa gukoresha telefone ye ahesha Yezu kuzo yamamaza Yezu Kristo ahubwo igikoresho cyangwa ngabo bamubwira ko ari shushu ko ari sheri ko ari mwiza ko ari ibiki byose ubwo bugambo bwose budafite pfo na ruguru bw'abapfu bugambo bw'abapfu ibyo byose bigenda bihaseka ibi urwaho amaherezo ikazazigasenya ingoro yari yaratuwe nyagasani Yezu uraburiwe rero kandi niba mwumvise ibi ngibi wumva ko Yezu Kristo agukunda akigushaka ashaka kuguha ubuzima umenye neza ko umuhamagaro wacu nta kintu na kimwe nta n'umuntu n'umwe tugomba kugurana umuntu ababwiye Yezu ati nguhisemo uko bizagenda kose ntabwo rero ugomba birababajwe ko wasitara ku nseko cyangwa ku gitwenge gusa reka tuvuge gutyo ugati igitenge cyawe na kugata umutima wawe ugatakaza isaro ry'ubugingo bw'iteka kubwo amasengesho rero yabikira Mariya Nyagasani Yezu Kristu atugira bihaye Imana b'ukuri muri we atugira abasaseridoti b'ukuri atagira abafurere b'ukuri atagira ababikira b'ukuri ni bo Rwanda na Kiliziya yose bakeneye uyu munsi ntabwo ngabo kubeshya beshya bagenda basenya Kiliziya igihe kizagera babyicuze kandi batagisubiye inyuma Nyagasani Yezu ababarire abo bose barimo gusenya Kiliziya ye agira bahinduramo kubwo amasengesho yabikira Mariya umubyeyi wese uge Roho Mutagatifu namanukire kuri buri wese nko ku munsi wa Pentecoste wumvise ibi wese afite umutima mwiza ashaka Yezu kugira ngo ahindure ubuzima bwe rwose amugire uturo rihora rinageye data iteka ryose ngwino Roho Mutagatifu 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 mutima utagira inenge wabikira Mariya turengera turugwaneho mu izina rya Yezu bikira Mariya mwamikazi wa Karumeli dusabire singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka Yezu ndakwizera.